ikaze ku isimbi rya Yesu TV. Turabakunda, turabishimiye kandi duheshejwe ishema cyane no kuba mubasha kutwumva no gufata umwanya wo kucara tukaganira. Kandi abari mu Rwanda turabashimiye cyane, njya mbona apele zanyu n'abo tujya tubonana rwose, ndabikunda cyane. Iyo ngize contribution ntanga ku buzima bw'umuntu cyangwa se no ku buzima bwa couple bwanyu, ndababona ndabashoje mwese kandi mbiha agaciro, ndabibashimira. Abari hanze namwe ndabashimiye cyane, apele zanyu turazibona, contribution, chat zanyu, uburyo mutubwira tugenda tubafasha, ibibazo mutubaza ku kiganiro tuba twakoze n'uburyo byaba applique mu buzima bwanyu cyangwa mu rugo rwanyu, nabyo turabibashimiye cyane, ndababona kandi mbahaye agaciro. Nasubiramo ibihugu byose ariko ntago nabishobora kandi nibyo mba numvise bwa mbere, ariko ndabizi hari n'abatwumva bicecekeye kandi nabo rimwe na rimwe tugahura cyangwa se bakanyandikira agakomenti bakavuga ngo aho ni sawa. Ibyo nabyo turabibashimiye cyane, namwe mutwumva mwicecekeye ariko mugafata umwanya rwose ni umugisha. Ibi bintu biba byatuvunnye barafashe umwanya wo gusoma, wo kubisengera, bimfata energi. Ku mugani w'abandi ngo bintwara isukari, true, ntago ari ibintu mfa gukora, ndabikorera ubushakashatsi bwimbitse kandi nanone nkabisengera, navuga ngo Mana yo mu ijuru, koze nizera ko life is spiritual kandi man umuntu ni umwuka. So birashoboka rero ko wakonekitana nanjye mu kiganiro hakagira ikintu gikoreka mu buzima bwawe, kandi biranashoboka ko hari spirit yatuma utumva kino kiganiro kubera ko yabizi neza ko niwumva hari ikintu uri bukuremo. Kubera iki? Kubera ko kwizera kuzanwa no kumva. Kwizera kuzanwa no kumva kandi kumva ijambo ry'Imana kandi kumva ijambo ry'ukuri kandi kumva ibintu bifite umumaro. So biraryoshye rero, entertainment ni nziza kandi nanone biraryoshye kwicara ukiga. Uyu munsi tugiye kuvugana ku bintu by'umuryango birebana n'urugo, kandi ndashimira abantu batari mariye mujya mudukurikirana mukanambwira ndetse ibintu mwizemo. Ni umugisha kuri mwebwe kuko hari byinshi tumenya twebwe tukabimenya bimaze kutwangiza no kudutatamurira imitima, iyo tubimenya mbere twari bubifate hakiri kare, tukabifatira umwanzuro tukabikosora cyangwa se tukafata umwanzuro wundi mbere. So bantu mukiri batoya rwose ndabashimiye mujya mwumva bino biganiro, courage kandi mwahisemo neza. Umunsi turi mu kiganiro cy'umuryango, tugiye kuvugana ku muntu wa gatatu usenya urugo. Umuntu wa gatatu muri relationship, umuntu wa gatatu mu rugo, umuntu wa gatatu mu rukundo. Mu busanzwe urukundo cyangwa se urugo ni urw'abantu babiri. Sindabona abantu baba mu rugo barenze babiri, umugabo n'umugore. Niyo yagize abagore benshi, wenda kuri babandi bagira abagore benshi, ariko still ni abantu babiri. Nyine yageze ku wa kabiri, ni uwa kabiri ni umuntu ku wundi, bisobanura ko umutima we aba yawukonekise ku wundi mutima. Ngiye kukubwira rero umuntu wa gatatu utuma urukundo rutagenda neza, umuntu wa gatatu wangiza relationship yawe. Ubusanzwe abantu bakundana bakunda privacy, bakunda ngo ibintu bibe ibyabo bonyine babiganireho, cyane cyane ko iyo mwagiye gufata umwanzuro w'urukundo wo kubana mukunze gufata umwanzuro muri babiri, mukabiganiraho, mukabyumvikanaho, mugafata decision yo kuvuga ngo ke nabifata nko kugura no kugurisha, niba ariko twabyita yuko umwe abasaba undi kwinjira mu buzima bwe. So ukamwemerera ukamubwira ati nguhaye umwanya mu buzima bwanjye. Muba muri babiri rero, umutima w'umwe uwukonekita n'uwundi. Umuntu wa gatatu rero arabiha cyane kuko azaje kuba
kubangama mu rugo. Hari igihe kenshi tubangamirwa n'ababyeyi, ababyeyi bakagufatira umwanzuro, ibyo bintu birabiha mu rukundo cyangwa se muri relationship. Iyo wumvise umuntu umupartner wawe, umuntu umubana, umugore wawe cyangwa se umugabo wawe akubwira ati okay, rero reka nkubwire, ndabanza mbaze mama numve uko mama atekereza kuri kino kintu. Cyangwa se umukobwa akakubwira ati papa urumva yewe twagomba kujya muri vacances, tuvuge wenda twagombaga kujya ahantu kuganira. Rero papa yambwiye ati rero hari ahantu urumva ntabwo ari heza kubera ko gripe dushobora kurwarirayo n'abana. Uribaza umuntu w'umugabo ukamubwira ngo papa yavuze ku kantu karabangama cyane mu rukundo cyangwa se muri relationship cyangwa umuturanyi, ujye usanga kenshi ako kantu kica abantu ko kuba umuntu aza akavuga ati okay, kubera ko kanaka yambwiye ngo urumva byagenze gutya, yewe sinzi ibi ngibi uko bimeze. Ariko murabizi mwese ko umuntu aje akakubwira ibyo twita ibigare, umugabo wawe cyangwa se umugore wawe ukaba warusanzwe umuzi uko ateye, ariko kubera abantu bari kugendana, kubera abantu bamaranye umwanya, kubera watega amatwi, kubera ibyo areba agatangira guhinduka bitewe n'impamvu. Muri ibyo ngibyo ashobora kuba ari televiziyo, amafilme cyane, ashobora kuba ari abashuti be bakorana, ashobora kuba ari abaturanyi, ashobora kuba ari abantu runaka bagiye baguhindurira umukunzi wawe ukabona ko ahindutse pe. Ibyo byose birababaza mu rukundo. Ariko uyu munsi wa none ngiye kukubwira umuntu wa gatatu urusha abandi bose kuba mubi, urusha bariya bose kubangama, niba ariko twabivuga. Umuntu wa gatatu mu rukundo hagati y'imitima ibiri yahananye umwanya mu buzima bw'undi, ikintu cyitwa background, ikintu cyitwa kahiseka, ikintu cyitwa amateka yawe, ikintu cyitwa wowe w'imbere n'ejo hiwe hashize, background niba ariko twayita. Umuntu burya ni agizwe na past yiwe, ejo hiwe hashize, ibyo waciyemo byose, aho wavukiye, environnement wakuriyemo, wabayemo, wavukiyemo, amashuri wize cyangwa se ibikomere waciyemo, ahantu waciye, uburyo bumvaga ibintu, nuko byose tubyita ibikomere mais pas totalement, ntago byose bigomba kwitwa ibikomere. Reka mbivuge mu ijambo rivuga ngo background, ahantu wabaye, kahise kawe. Iyo mutabanye neza n'umuntu wawe w'imbere agusenyera urugo, umuntu nejo he hashize haza hakicara muri we uyu munsi wa none hakamufasha, cyangwa se hakaba hashobora kugira kugira uruhare runini cyangwa rutoya bitewe nawe kuri ejo hawe hazaza. Ntago bishoboka ko wafata background yawe ngo uyifate uyizinge mu kintu cyangwa uyishyire muri coffre fort nurangiza ngo uyijugunye ahantu uvuge ngo uyu munsi ngiye gutangira ubuzima bushyashya. Ntibibaho. Niba ari nako wabitekerezaga rwose waribeshye, kuko uwo muntu uri muri wowe witwa background iyo umufungiranye ahubwo agusaza kurushaho. N'abantu babiri bakundana cyangwa se bahitamo kubana, buri muntu azanye background ye n'undi akazana background ye, hanyuma ayo ma background yanyu akagenda agaforuma umuntu wa gatatu hagati muri mwebwe, ku buryo yewe isimbi mvuga Elva akavuga, hanyuma na background zacu zombi zigahuriza hamwe nazo zikagira icyo zivuga. Buriya mu byemezo mufata mu bintu byose dukora mu buzima hari igihe tureacting ari twebwe, ariko hari n'igihe ha reacting background. Ndakwibutsa ko background atari ngombwa ngo habe ibintu bibi gusa byo tujya twita ibikomere, no. Ariko wowe wicaye neza nicyo gituma abantu muri kundeba wenda mutarafata umwanzuro wo kujya mu rugo no kurahira karamata, wakagombye kuganira n'umuntu mukundana cyangwa se muriyego muri gutangira guhanahana ikibanza mu mitima yanyu cyangwa se mu buzima bwanyu, ukabanza ukamenya
your past ukabanza ukamenya background ya ukamenya kahise kawe n'umuntu wese usanzwe iyo utabanye neza na kahise kawe utajya ugaha umwanya utajya ukaganiriza mutigeze mwumvikana nti sinzi reka mbabwira aka kantu gutya wenda mu rwego biri bwumvikane uramutse ushakanye n'umugabo ufite abana cyangwa se umugore ufite abana ntimwicare ngo mutekereze ku buzima bw'abo bana abenshi iyo mubanye iyo babanye bakunze kusinya arantu nigeze kuba mu murenge nyine natashye ubukwe abantu bararahira ko bo basezeranye ivangura mutungo ngira ngo ni ikintu buri wese ahita atekereza akavuga ngo ivangura mutungo ariko bahise badusobanura baravuga ati uriya mupapa afite abana ngira ngo wenda n'umugore n'umukobwa yarafite abana simbizi ariko buri muntu wese bahaga ubwo busobanuro yahitaga byumva agahita avuga ati oke yigeze umugore arapfa cyangwa se baratandukana mu buryo bumwe afite abana so imitungo afite ntabwo ariye ni y'abana aho ngaho buri muntu wese ahita abyumva agahita avuga ati oke nta kibazo usibye ko bitari bikwiye kuba big deal kuba abantu basezerana ivangura mutungo bitewe n'uko bicaye bakabyumvikanaho ko sinemera ko umuntu ajya abana n'undi kubera umutungo gusa nanone ivangura mutungo nanone wakwibaza ese niba tugiye kuba umwe nakwihaye wese wanyima ibyawe gute cyangwa nakwima ibyanjye gute byanze bikunze ubu ufite n'ibyanjye we nuko mwabiganiriyeho aha rero nicyo ngiye kukubwira ngo wowe na background yawe wowe na mateka yawe ni mudakora ivanga mutungo cyangwa se mukumvikana ivangura mutungo wowe na background yawe nukuri azagusenyera kandi cyane niba mwemeje kubana mwicare muri ya communication iri ouverte dukunda kuvuga ko iri nziza yubaka urugo mubanze muganire kuri background yanyu muri babiri ariko mbere yuko muganira muri babiri banza ufate umwanya wowe ku giti cyawe kuko nemera ko umuntu ashobora kuba mwiza cyangwa akaba mubi ariko byose biterwa n'igihe yiha mu buzima bwe igihe wihaye banza witekerezeho nka za feelings wumva ibyo byose ujya kupropose umuntu cyangwa ujya guha umwanya umuntu mu buzima bwawe waricaye ukumva ibyiyumvo bya kumva feelings ufite ukatekereza ukava uyu muntu kweri mwemerere cyangwa se uyu muntu ndi gukunda birashoboka se ko nabana nawe byanze bikunze icyo ngicyo ndi sur et certain ko baba barakurangiye waba waramubonye kuri Facebook waba waramwariganye waba mwarahuye coup de foudre kabukumva ikintu ngo dududu urwo rukundo rubaho ukareba umuntu yawita akakurasa waba warabanye n'umuntu ari uko akurashe uburyo mwabanyemo bwose ndabyemeza neza ko wafashe igihe cyo kubitekerezaho uri wenyine mutari kumwe wabanje kubitekerezaho wenyine reka nkubwire ngo igihe umara utekereza kuri mugenzi wawe reka fata iki gihe kwanza mbere ya byose ubanze utekereze kuri wowe jyewe isimbi na background yanjye n'ukuntu navutse naho navukiye n'ababyaye ababyeyi banjye ubuzima bwawe parcours y'ubuzima bwawe utabeshye birashoboka ko hari abantu wabeshye hari abantu twagiye tubana muri mu mashuri no mu ma interna bagiye babeshya ko nta babyeyi bagira kandi tugasanga bagira ababyeyi bakakubeshya wenda utuntu twinshi dutewe n'ibikomere cyangwa se n'umuntu kunateye akakubeshya wenda ko iwabo ari Butare kandi wenda iwabo ari tijyuwe benshi mu interna bakundaga kubeshya ko baba i Kigali baba muri capitale bagahita bavuga ati Kicukiro we mwana ko babeshya ko ari wa Kicukiro cyangwa i Nyamirambo kandi mukaza gusanga iwabo ari Nyamasheke utwo tuntu tubaho so hari utuntu tw'utunyomanyoma mu buzima tw'umuntu agira bitewe wenda n'impamvu ze bwite n'ukuntu yakomerekeye Nyamasheke cyangwa Nyabwishongwezi iyo ngiyo hakurya ariko akumva aho hantu yahasiba mu mateka y'ubuzima bwe bibaho
ariko reka nkubwire ikintu kimwe nujya gufata umwanzuro wo guha umuntu ikibanza mu buzima bwawe uzabanze witekerezeho ufate bike ufate ikaramu n'urupapuro ushushanye ubuzima bwawe sibyo ubushushanye wibwije ukuri ubundi wowe muri make ndinde sibyo njyewe ndinde hanyuma nuzabana na mugenzi wawe ugiye gusaba urukundo nawe afata urupapuro ashushanye ngo njyewe ndinde ubundi byakabaye byiza mugiye guhura mwese background zanyu muzizi kandi ikibazo ntabwo ari ikibazo cy'uko mugenzi wawe yakubeshye ikibazo nibyo wowe wibeshyeye ikibazo nibyo wowe wasimbutse uziko ntacyo bitwaye cyangwa se wabashije kubirenga ushobora kuba waragenze n'ibirenge igihe kinini karwara amavunja iyo na mateka yacu twe turabimenyereye nk'abantu b'abanyafrika cyangwa se abanyarwanda hari background zuzuye ubukene it's okay zuzuye guhohoterwa bibaho ariko take time ubanze uganire na background yawe numara kumuganiriza mugi inama umubwire ngo this time this is me uyu ni njyewe ni njyewe wavutse muri buno buryo bwemewe cyangwa se butari butaryoshye ni njyewe warezwe n'aba babyeyi cyangwa se bihakanye cyangwa bagize gutya ni njyewe uvukana n'abantu bameze gutya cyangwa se bigenze gutya ibyo byose ni wowe ndiyo ndakubwira kavukire yawe ni njyewe watuye ahantu hanaha sibyo nkaba naratuye muri ahantu tuvuge wenda sinzi nkabaho ndagira sibyo ndi umukobwa nkaragira ndi umuhungu nkaragira nkabaho ubuzima bw'ubushumba kuko buri buzima wabayemo bugira efe mu wo uriwe uyo munsi impamvu ndi kubivuga nuko nzi neza umuntu wa gatatu ndi kuvuga asenye ngo nyinshi adusenye ubuzima atwishe igihe kitageze kubera kutabana nawe neza kutamuha agaciro nta muntu udakunda ko bamuha agaciro nta n'umuntu udakunda ko bamwumva ako reka nkubwire yo background amateka ya uko wabayeho birashoboka ko hari igihe ufata igihe imyaka 5 y'ubuzima bwawe imyaka 10 y'ubuzima bwawe mu myaka 15 mu myaka nini nabayeho gutya hanyuma numara kuganiriza background ya ukumvikana nayo umubwira uti rero mu buzima bwanje mutima wanje ibi nibi ntago ngiye mbyumvikana nawe simbyumva ukuntu ubundi navuka mu muryango nk'uyu simbyumva ukuntu navukira ahantu hameze gutya sinumva akarengane kangana gutya nabanye nako ibyo byose nufata umwanya ukabisubiramo ndabizi azakubwiza ukuri uriya muntu uri imbere azakubwira ko nta muntu ashaka mu buzima bwe uza kumukunda azakubwira ko adashaka gutura aho hantu ugiye kumutuza azakubwira ko adashaka uriya muntu n'abavandimwe bwe n'ababyeyi be mwari muzi ko hari abantu bananirwa gukunda umuntu uri kumusaba urukundo kubera ko yamubwiye ko afite ababyeyi babiri akaba yamureba agape uko avuga n'uko agenda n'uko aganira n'uko asenga kumva aramukunze ariko umunsi yamubwiye ko njyewe mfite papa na mama guhera uwo munsi akananirwa kumukunda uzi impamvu babanze kumukunda nuko background wa muntu wa gatatu atigeze yakira uburyo we atagize ababyeyi cyangwa se yakira uburyo we yagize ababyeyi babi ako kantu rero reka nkubwire uwo muntu wa gatatu wanje aragenda agahura n'umuntu umuntu wa kabiri wanje agenda agahura n'umuntu wa kabiri wa mugenzi wawe bombi bakaza kwihuza bakaba umuntu umwe uraho ku ruhande rwanyu hanyuma mwebwe mugatekereza ko mukundana muri babiri mukajya muganira wa muntu wa gatatu akamena mwamazi mukajya mwitekera isosi ryoshye wa muntu wa gatatu agashiramo inshishi umuntu wa gatatu mbabwiza ukuri kwimpamo kw'Imana hamwe n'ubushakashatsi maze gukora nta kindi kintu kiri gusenye ngo n'uyu muntu wa gatatu
ubundi biroroshye kuko twese umugabo uko ateye n'umugabo umugore uko ateye n'umugore duhora duhorana ubukaprice bushaka urukundo bushaka affection bushaka care bushaka niko tumeze twebwe tuhora twishakira urukundo na ke abagabo namwe mufite ibyo mwikundira muba mushaka gukora ibintu ku murongo baguhe liberté baguhe ubuzima bwawe bakureke ube wowe nyine eh bakureke kuko ibyo ukora urabize hanyuma uyu muntu wa gatatu rero yaba umugabo yaba umugore arabazunguza fata umwanya mu buzima bwawe bw'urugo rwawe wowe wumva ko ubihiwe mu rugo ubihiwe mu buzima kuko niyo uri umusingo ndabizi ko iki gihura kigira cyo kumva ubihiwe burya nuwumva ubihiwe ukabyuka wumva utameze neza ni wa muntu wo mwimbere uba ari kugushimashima mutari kumvikana nawoze mbabwira umuti ababwira nifata urupapuro ufate ikaramu cyangwa ujye ahantu utuze mbere yo kwemvita umuntu mu buzima bwawe mbere yo kumva ko ugiye gukunda ufata umwana w'abandi umubwira ngo umushyire mu buzima bwawe cyangwa se umubwira ngo yego ndagukunda akaramata rwose ukakazamura banza uvugane n'uyu muntu first of all wa kabiri muri wowe mujye inama kuko muzasanga hari ibintu byinshi mutumvikanaho hari ibyo muzumvikanaho hari ibyo mutazumvikanaho hari ho bizagusaba kumubabarira gusabana imbabazi ukababarira past yawe background yawe ukayibabarira hari amakosa menshi twakoze mu buzima hari amakosa twakorewe aho hantu past yawe niba background yawe nta mbabazi uratanga ku bantu bagusuzuguye bagusuzuguje bagukandagiye baba ari amateka baba ari abantu ababyeyi bawe baba ari abaturanyi baba ari abakurenganya uganire n'uyu muntu umubwire uko wowe uri kumva ibintu umukunde wemere amateka yawe uko ameze byanze bikunze uko wabayeho bifitanye amateka n'ukumeza uyu munsi wenda ukunda gukora cyane kubera ko bagukoresheje wenda ukunda uri haduwaka nyine kubera amateka yawe shaka utuntu twiza turi positive akahise kawe background yawe yaguteye uyu munsi hanyuma ushake n'utuntu tubi umwana duherutse kuganira akunda kuryama cyane akunda kuryama ariko ni revolte yabayeho mu buzima bwe kuko yabaye ahantu bakunda kumubyutsa saa cyenda z'ijoro byukujye mu kazi byukujye bure byuka badakunda kuryama so ageze mu gihe afite uburenganzira bw'ibintu byose akunda kuryama cyane mwebwe mwamureba mugabo mwamutekereza ko ari umunebwe somehow akunda kuryama nyine kubera akunda kuryama ariko no ni amateka ntabwo araregulariza ngo yicarane na background yo mubwira ati rero nubwo bakubyukije cyane ariko you have to balance ugomba kubalansinga nanone ntabwo wahora uryamye kuko ubuzima ntabwo ari ukuryama igihe cyo kuryama ni iki no kubyuka ugakoraniye ni uko utaba waganirije background yawe ngo mufate umwanzuro w'uko mugiye kubaho muri iki gihe umukunde uwo muntu wawe w'imbere nurangiza umwubahe umwubahe kuko hari byinshi yatumye ubabyo uyu munsi wa none nurangiza kumwubaha nagusura kuko azagusura kenshi mu buzima nagusura umuha agaciro wicare muganire mubwira n'ukuri umubwira uti ibi n'ibi n'ibi enough is enough ntabwo ibyo kunyongorera ngo sinduwo gukundwa aho ngaho ndakunzwe I'm loved ndakunzwe ndakunda ndu umuntu w'umugabo igihe past yawe ikubwiye kuko reka nkubwire hari igihe usenyerwa no gukunda icyubahiro cyane no gukunda guhabwa agaciro cyane ugasanga ko kantu mu rugo dukunda kugapfa umugabo agahora reclama ko atabona icyubahiro atabona agaciro nyamara ugasanga n'umuntu wa gatatu wamusuye ni wa muntu wa gatatu wa background yahoze imubwira ko ari imbwa ntacyo azigezaho ko ntacyo azimarira atazivomera ngo nayimbwa harya I don't know hari amagambo menshi twabwiwe mu buzima bwacu agenda tugaruka iyo background rero iyo yagusuye umuntu wa gatatu akagusura akakubwira uri kwitahira wibereye neza rwose uri umuntu w'umugabo wiyubashye umupapa
umuntu wa gatatu akagusura wagera mu rugo madame yibereye muri gahunda ze swat nta uhari kubera impamvu z'akazi cyangwa se arahari ari mu byahugiye yarangiza ugahita urakara ukavuga turabona agasuzuguro kari muri uru rugo urabona ngo baragira akavuyo gutya ubu ntago bazi ko umuntu w'umugabo wahageze urabona kino kintu yasize hano ugatangira kwiyenza nyamara wasuwe n'umuntu wa gatatu ntiwabimenya uriho uraziza madame araho ntabwo azi ibyakubayeho ntazi n'uwagusuye azi neza ko ari mu nshingano akaza kubwira sheri wiriwe gute watangiye kubyimba watangiye kubona ko agusuzugura watangiye kubona ko ajya mu bandi watangiye ibintu byinshi cyane nyamara background wa muntu wa gatatu yagusuye umugore hari gihe wicara umuntu wa gatatu akagusura mu buzima bwawe ukibuka warangiza ugatangira guforma ibintu ariko ubundi uyu mugabo aracyankunda ariko ubundi uyu mugabo anyitayeho ariko ubundi uyu mugabo ntaba ari kumwe n'abandi ariko ubundi uyu mugabo ukaguma ukiremera umuntu wa gatatu akakuganiriza ntabwo uri kumubwira ngo ibi sibyo reka nkubwire ntabwo ari ngombwa ko uyu muntu wa gatatu muhora mwumvikana gerageza ureme uburenganzira bwawe cyangwa se ureme akantu ka revolte kuri background yawe no ashobora kugukurura akakujyana inyuma utamushinzeho ijosi niba ariko nabyita cyangwa utamubwiye no agomba kujya avuga nawe ukamubwira ngo no ntago nemeranywa nawe ni wemeranywa nawe nubwo ugomba kumukunda ukamubabarira ukamwitaho yagusura mukaganira ariko ntabwo ugomba kwemeranywa nawe ibintu biri negative ibintu bigusenyera present yawe ibintu bikuvana muri moto ibintu bikwicira umunsi ntiwemerere background wa muntu wa gatatu kwaza kugusenya kuko abanza kugusenya personal yarangiza kugusenya akagusenyera na relationship akagusenyera imibanire yawe na mugenzi wawe yarangiza akatumuba n'umubyeyi mubi kuko hari igihe atubwira gukubita abana bacu ugakubitira umwana wawe kubera ko uri kubibwirwa na background yawe umuntu wa gatatu agatuma wica amarangamutima y'umwana wawe twebwe nabwo twabyukaga kino gihe urabona abyuka ajye guhinga abyuka ajye kuvoma abyuka ajye ugahagarara hejuru y'abana mubyuke subabwiye ngo bajyehe background yawe irakubwiye ngo jyewe sinigeze ndyama ukabyuka ukikubitira umwana nta kintu akoze ngo byuka abyuke sajyehe mushakira icyo gukora ubimubwire neza niba background yawe yarabwirwaga nabi ikabwirishwa n'inkoni uyu munsi wa none umubwire ngo no njye hari igihe bijya bimbaho nka reactingira muri background akubita umwana nkavuganisha ntago ngohoye kabisa amakosa ukoze background nkumva ndamurakariye umuntu uri muri jyewe nkahita nsaba umwana imbabazi kandi kenshi nta nubwo atwemerera gusaba imbabazi background ntago yigeze dutoza gusaba imbabazi rwose uricara ukumva umwana ugatangira kumwisobanura si wowe se wakoze ibi si wowe wakoze emera hari igihe mbwira background yanyambwira nica uranyoheje rwose ahangaho nkubise ikinyoma utumye nikubitira umwana nta kintu yakoze ugahita umuhobera ukamusaba imbabazi iwe ntago yakumva ko uri gukorera muri background yawe ariko wowe urabimenya ukavuga ati hano nakitingiye mu bikomere nakitingiye ndiho ndamubuza amahoro kubera ko ibi bintu ndiho ndabimubuza kandi atariwe hari igihe ubwira umwana mwagize gutya mwebwe twebwe se ko twebwe nutangira kugereranya umwana wawe nawe ibyo utabonye ntabwo ari ngombwa hari akantu kamwe namenye ndibuka babwire nubwo nzakavuga mu kiganiro kirebana n'abana kirazira na gakotse umuntu niba ari job doctor protector gutyo sinibuka umuntu wakavuze yaravuze ngo uzirinde guha umwana wawe ibyo utabonye ahubwo uzamuha ibyo utumvise akantu karankubise karandashe uzirinde guha umwana wawe ibyo utabonye kandi twese turi muri competition ntabwo dushaka ko abana bacu bagenda n'amaguru ko twarushye twagenze n'amaguru ntabwo dushaka ko abana bacu baruha ko twe twarushye bihagije turabaha tukabaha rimwe na rimwe tukivuriramo ibikomere mu kubaha tukabaha byinshi cyane ariko uwo mugabo yaravuze ngo uzirinde ntabwo ari ngombwa icyo akeneye si ukumuha ibyo wowe utabonye ahubwo akeneye kumubwira ibyo utabwiwe
akeneye ko umubwira uko bashaka amafaranga, akeneye ko umubwira kuri twebwe tutabwiwe mu gihe twari tuzwi ko turabana. Mu gihe cyashize abantu bari bazi umwana ngira ngo ni nk'ikintu cy'ikivaze cyicaye hariya ko kikeneye kurya gusa, ubundi ugakubita kikagu. Umwana ni umugisha w'umubyeyi, umwana ni agomba guha umubyeyi ibyo amushakaho byose. Nyamara kandi wenda umubyeyi atabashije nawe kubiguha, akaba ari gushaka gusaruraho atabibye. Ako karagaciyemo navugaga ngo background uyu muntu wa gatatu mu rugo nuticara ngo mwumvikane nawe. Birashoboka ko mwabanye mubana n'umugabo wawe atarigeze akubwira uyu muntu wa kabiri mu buzima bwe, mwasezeranye mukaba mwakoze ivangamutungo. Disi nubwo mwakora ivanguramutungo ryo gusinya, ariko uyu muntu wa gatatu we ntago bajya bamukuramo. Uyu we niwe usinya mbere, ukemerera uwo muntu ko yinjira mu buzima bwawe ahita yinjira. Rero banza umenye kubana nawe, ubanza umenye ibyo akunda n'ibyo yanga, ubanza umenye ibyo mwemeranywaho n'ibyo mutandukaniraho. Hanyuma nimubana na mugenzi wawe akaktinga, ujye ubanza umenye ngo ese uyu ni Jacques, ni Jado tubana, ukoze iki, cyangwa ni wa mujado wo mwimbere uri kureacting. Ese mu mateka ye sibyo muri iki gihe kufuha cyane bikabije, ntabwo nta nubwo bigezweho rwose, nta nubwo ari ibintu bizima, ariko birashoboka ko afitanye akabazo na wa muntu wa gatatu wo mwimbere muri we, ni uri gutuma agira incertitude mu rukundo. Murebe, genda usure wa muntu wa gatatu uwo mu buzima bwe, genda ntabwo yamukubwiye, ariko byanze bikunze hari ukuntu agenda kunomforeraho gato gato akubwira, cyangwa ugahura n'umuntu akakubwira amateka ye, cyangwa rimwe akabiganira mu bandi, burya najya aganira ubuzima yabayemo nuko ubujugunya hari by'ubufata. Umenye ubwenge, umenye ko ese burya avuze gutya kubera iki, ese burya avuze gutya kubera iki. Nigeze kubaho ndeklama urukundo cyane, rimwe turaganira na Herve umugabo wanjye, arambwira ati rero reka nkubwire sheri, njyewe tukunda kuvugana twebwe ukuri kw'amateka cyane. Arambwira ati rero reka nkubwire ibi bintu by'urukundo by'ibiromansi byinshi cyane, uko nguko ubona hangejeje n'ukuri amaze kuimprovinga cyane, ntako mba ntagize rwose, ariko urekeraho kunsaba byinshi. Rero hari igihe ubinsaba nkweta numva bikubise kuri wa muntu background wanjye, nkumva binteye n'umujinya kubona umuntu w'umuntu mukuru wigira nk'umwana. Background ye kubera ko n'umubwana yakuze bamubwira ko umuntu w'umugabo n'imfuri wawe, umuntu w'umugabo hari ukuntu umuntu w'umugabo akura ameze, kakura ari umuntu w'umurakare. Rero iyo wowe utangiye kureklama ibintu by'ama emotion n'amasantima, iyo utangiye kureklama cyane, ni nkaho uba wigira umwana, uba wigira umuntu uri feble, uba wigira umuntu uri victim, uba wigira umuntu udashoboye, kandi wenda kuzi kushoboye. Aho rero niho hantu hamwe n'ubushakashatsi na experience mfite, nabonye ko uyu muntu wa gatatu agira imbaraga cyane mu kutubuza amahoro, mu kutubuza umunezero mu rugo, mu kutubuza ndetse akageraho agusenyera akakubwira ngo uke fata utuntu twawe wigendere. Wa muntu wa gatatu ubyenda papa wawe na mama wawe ntibana banye, nawe agahita akubwira ati n'ubundi mama yabashije kubaho data atari mu buzima bwe, n'ubundi birashoboka ko nabaho ngewe ngenyine. Umuntu wa gatatu akakongoza. Reka rero nkubwire ikintu kimwe, kirazira vanamo regret, ibintu byo kwicuza ibintu byahise, ikintu udashoboye rwose kahise kawe, nta kintu uzayikosoramo pe, ibyabaye byarabaye, abakwanza bakwiciye, abakwibye, abakunyaza, bakugize, ibyabaye byose mu buzima bwawe. Ngwino uyu munsi uvuga uti rero reka nkubwire wa muntu turangizanye, ndabizi uzajya unsura, ariko nunsura nzajya mbimenya, menye uko tubana. Burya ibuye ryagaragaye ntiriba rikishe isuka. Niba utangiye kubarira umugore wawe cyane ukabaraho n'umunyu umaze iminsi ibiri, sura wa muntu wawe wa gatatu yaje mu rugo rwanyu kandi aje kugusenyera. Niba wumva uko umuntu akubwiye, akubwiye ijambo ukatangira kumva irindi, two tuanalize turi negative,
surana n'umuntu wawe mubabarire mubana amahoro kandi umufatire umwanya reka nkubwire ngo ejo hawe hashize hashobora kukubera moteur igufasha kubaho uyu munsi cyangwa se hakagusenya ariko turifuza twebwe ko ejo hacu hashize tuvanamo ibyiza twa uburakare no kudateta no kuba abantu bashoboye kubaho mu buzima bugoye icyo twarakibonye ariko kandi nanone twiga uko twabaho mu buzima butagoye twitegura n'ejo hacu hazaza kugira relax byanze bikunze ibihe birasimburana mu buzima ntabwo twabaho mu buzima bugoye gusa twazaturika imitsi gira na pat mu buzima bwawe urelaxe urekure ubuzima sibyo urekure ubeho ubuzima bwiza ibintu byo kukritika ibintu byo kwakiza urumva kure guhora ushinja past yawe umubwira ati yo bigenda gutya na gutya na gutya yo mbigenza gutya na gutya ntago biba byaragenze gutya ibintu ureprocha past yawe ibyo bintu nago bikora umuti ni wumva umuntu utari kwakira past yiwe ntutekereze ko wowe azagukunda fasha uwo mukundana wifashe wowe ubanze udilingane na yo past udilingane na past yawe nyine na kahise kawe nurangiza ubone kwinjira mu rukundo kandi niba warinjiye mu rukundo banza wicare urebe icyo amateka yawe atuma ubacyo uyu munsi nurangiza urebe ibikwiriye abari byo ukora biganireho nawe mu buryo bwiza nta kurakara ukore voyage exploration y'amateka yawe uyu musura ubundi mwumvikana umubwira uti ahari wari uzi ko nzabiki none imana ishimwe ko ntabayimbwa nurangiza ukore session mu buzima bwawe yo kwibwira niba ufite umuntu mubana ari nk'umugabo wawe cyangwa se umugore wawe akaba afite amateka yamucishije bugufi inshuro nyinshi nakugira inama wowe yo kujya umubwira amagambo amuzamura kenshi mubwira ukuntu ari umuntu w'umugabo umubwira ukuntu iyo bitaba we mu buzima bwawe uba warabaye ifuti gira umwanya wo kumubwira ibintu bivuguruza bya bindi yumvise umubwire ko ari umuntu w'umugabo uhumve za motivations zirahari sinzi wenda niba mutajya muzumva ariko hari amagambo meza hano kuri isimbi rya Yesu TV twiyemeje no kujya tubasomera Bible sibyo tuzajya tubashyiriramo utwo tuntu mushyiremo ama audio mwumve icyo Imana ivuga ko uri cyo icyo uri cyo normalement icyo uri cyo apana icyo isi yakwise cyangwa se amateka yakwise sibyo ako kantu tukakabashakira ibyanditswe bikubwira ha uri igitangaza uri umuntu waremwe mu buryo butangaje bigende bivuguruza bya bindi ariko niba mubana n'uwo muntu umuntu wa gatatu akamusura wowe ubwa mbere uzajya ubimenya ko wasuwe icya kabiri mugenzi wawe nasurwa ujye umufasha kubana neza n'uwo muntu wihangane ntumufate nkawo ikitugora cya mbere ni ukumwakira hari ukuntu umuntu akora ikintu kibaze se bitewe n'uko mwarezwe bitandukanye iwanyu wenda mutabara ibintu ukisanga mugenzi wawe we abara kugeza aho abara n'inyama n'ibishyimbo n'isosi n'umunyu akabuba n'amazi atonyanga akareba fakture akababwira ati muri iyi minsi muri gukoresha amazi nabi sibyo iyo byarenze urugero ko nubundi tugomba kubara tukabara ubuzima ariko hari ukubara ubona ko umuntu aba yasuwe na background nyine yiwe wikwiyumvisha ko habayeho igitangaza gikomeye binanirwe kukwira mu marangamutima yawe ubundi nicyo kitwica ukibaza se ni gute umuntu abara kugeza igihe n'agatonyanga kamen n'umuriro akawubarira none se umuriro nawo ni njyewe ni gute atumva ko amatara none se amazi njyewe ngenda biravuna ariko nubimenya ko ari background ye mufashe rwose ufate icyo gihe abivuze ubisabire imbabazi umubwire sorry kabisa nurangiza ufate igihe cyo kumuremamo ku ibintu bihari ubwoba nibushire ibintu birahari ubimucungire neza niba bishoboka ikindi cya kabiri nakubwira amagambo mabi yo kugutesha agaciro mubabarire first of all uwo muntu murinde kwinjira mu buzima bwawe kuko ni umushyitsi waje azataha ko kantu nako ni keza wumve ko amateka igihe yabasuye background yanyu igihe iri gukora ni umushyitsi azataha kandi uzaharanire ko ataha nuzamuha icyumba kizahoraho mu nzu yanyu mu rugo rwanyu ntumuha icyumba gihoraho igihe umuhaye icyumba ni iki ni igihe umugore wawe cyangwa umugabo wawe yakubwiye ati njyewe numva nta n'icyo umaze mu buzima bwanjye
ugafata icyo kintu ugahita ugiha icyumba ukagifungirana n'umushyitsi yabivugishijwe n'amarangamutima yabivugishijwe n'agahinda yabivugishijwe n'umubabaro sohora uwo mushyitsi asubireyo atahe byenda azabasura ubutaha ariko hari umuntu ukubwira ngo ujye wabimbwiye inshuro nyinshi humura nshuti yanjye uwo muntu musohore mu buzima bwawe nubwo abikubwiye inshuro nyinshi ariko nta pata afite mu rugo rwanyu musezerana wasezeranye wowe nawe uyu muntu wa gatatu menya ukubana nawe ariko ntumutuze mu rugo rwanyu amagambo mabi akubwira ibikorwa bibi agukorera n'ibindi byose nubasha kujya ubisohora ukabibwira ati munsohokere mu rugo njyewe ndahira karamata rwose uyu niwe muntu mfite afite amahirwe yo guhinduka no gukira ibikomere cyangwa se pasti hari igihe bitubaho atari na bibi kuko hari igihe dukundwa uzira ko wakunzwe mu bwana bwawe kubera iki kubera ko uwo mubana we ntabwo yakunzwe bikakunanira rero kubana n'umuntu utarakunzwe ariko birashoboka ko uwo nguwo ariho arakundwa wowe menya ngo mwasuwe na background ariko umenye n'ukuntu ureclame urukundo mu rukundo urukundo rwawe rukore ku buzima bw'uriya muntu so narangiza mbabwira ngo ikibi cyo kukunesha ahubwo unesheshe ikibi ikiza ni ijambo ry'Imana riba mu Baroma 12:21 riravuga ngo ikibi cye kukunesha ahubwo unesheshe ikibi ikiza fata urukundo rwanyu n'icyemezo mwafashe cyo kubana icyo ngicyo ugishingireho ukigire inkingi ya mwamba mu rugo rwanyu ugihe icyumba kinini ugende buri cyumba uvuga ati njyewe niyemeje kubana n'uyu muntu fungura ibyumba byose mu mutima wawe nurangiza za background wa muntu wa gatatu nagusura umubwire ati ngaho nsohokera mu rugo ye uranganirije bihagije kuri urugo ntazarushobora ariko sohoka nzarushobora uyu muntu arambira ngo ntankunda uranganirije ubundi ntankunda kandi ataha hano sindi umugore wese ko nta divorce yagiye gusaba ni gute uri kumbwira ngo uyu mugabo ntankunda sohokera mu rugo rero wansuye bihagije urakoze kunsura ngaho sohoka njyewe ndi mu rugo ndakunzwe kandi ndi umuntu w'icyubahiro amateka yawe nakubwira ngo ntabwo nta gaciro baguha kubera kutigeze uhabwa agaciro umubwira uti ngaye ngahore urakoze nta gaciro mfite gutese kandi ndi mama waba bana kandi ndi umugore mu rugo kandi umuhe proof nurangiza umubwire ngo ngaho wakoze kudusura ngaho taha umuhe impamba yitahira uriya mushyitsi w'umuntu wa gatatu ubundi usigare mu rugo rwawe amahoro uzarurambamo uzabamba muri relationship ntabwo uzasohokamo udahagaze aka kantu ndakasorezaho twajyaga tuba hari inyigisho nyinshi twagiye tubona kera tukiri mu rusengero cyangwa se n'abandi ba mama bakundaga kutwigisha n'ibindi biganiro bakakubwira ati njyewe ninjiye mu rugo mpagaze nzasohokamo ndyamye muri make ninjiye mpagaze nzasohoka muri serke umuntu numvanya ako kantu ni kera n'ifite 19 ngirango cyangwa 20 karamartse cyane ku buryo kajya kangarukamo n'ubu winjira mu rugo uhagaze madame monsieur uharanire kuzasohokamo muri serke apana ibintu byo kuvuga ngo ngiye gufata utuntu twanjye ngende ibyo bintu biranagayitse nzasohokamo muri serke kandi nzakoresha ibishoboka byose ntahe igihe kigeze apana ibintu byo gupfa ngo uri kwiyahura ko ari igihe biba ukumva wananywa n'ibinini ngo kugira ngo ukunde usohokemo upfuye oya nagari ubwo buryo ni ugusohokamo positively umaze gukora imirimo arakantu nkunda muri bibiliya njyewe nkunda bibiliya sorry ku bantu wenda mutayemera ariko njye ndayikunda haravuga ngo Dawidi amaze gukora ibintu imirimo ye mu gihe cye arasinzira you know ako kantu rero nanjye ndagakunda kora ibi imirimo yawe mu gihe cyawe uyikore neza tumere nka Paul avuga ngo narwanye intambara nziza na Paul ako kantu yarakavuze ngo narinze ibyo kwizerwa nakoze arivuga arangije aravuga ngo none mbikiwe ikamba arangije aravuga ngo none gutahageze si ba mu rugo ubu umugore mwiza ba mu rugo ubu umubyeyi mwiza ba mu rugo ubu umugabo mwiza urwanye intambara nziza yo kunesha yo kwizera
y'urugo yo kuba umugabo yo kuba umubyeyi ubikore wihangana ubikore kugeza ku myaka runaka uzamara ku isi nibirangiza usinzire pe tuze tugusezere tuguherekeze mu mperekeze neza mvuga ngo ndatashye narinzi ibyo kwizerwa reka mbabwira akantu kamwe nuko ibintu duhura nabyo mu rugo byose bibiliya iravuga ngo amarira yacu imana igiye ashyira mu icupa Ngiye kubwiriza amarira yacu Imana igiye ashyira mu icupa reka nkubwire ngo ibintu byose wihanganira mu rugo mu rushako muri relationship ni ibintu Imana iha agaciro biri mu bintu uzahemberwa mu mirimo yo kwihangana mu makambu uzambikwa ugeze mu ijuru ayo wihanganiye mu rugo n'uburyo wabyitwayemo ndakumenyesha ko ibi bintu biri mu bintu Imana iha agaciro uzisanga uri umukozi w'Imana ufite amapeti yo kwihangana menshi kubera ko wayihanganye mu rugo mu rushako kihangana kugira ngo ubane n'uwo mukundana ukihangana kugira ngo ubane n'abana bawe cyangwa surere abana bawe ukihangana reka nkubwire ngo mu makamba menshi tuzambikwa tugeze mu ijuru harimo yo kwihangana rero ikintu cya mbere mu buzima uziyihanganire ariko uzihanganira umugabo wawe cyangwa umugore wawe wihanganira abana bawe wihanganira abantu mukorana wihangane bya bindi byose by'abantu bari hirya biri epanwe nurangiza nugera ku kuhano uvuge ngo none mbikiwe ikamba niko kantu Paul yavuze ngo narinzi ibyo kwizera narwanye intambara nziza none ndangije urugendo tivwa icyama icyo gihe nkazakibonamo nkazisanga ndyamye ahantu ku buriri ngiye gutandukana n'uyu mubiri mvuga ngo narinzi ibyo kwizerwa nabaye umugore umwizerwa kuri Herve mba mama wa Lucky Blessa Ebenezer na Shama mbabera umubyeyi nindangiza mvuge ngo mbikiwe ikamba iyo niyo ntambara nziza turwana intambara nziza mu ngo zacu turwana intambara zo kwizera zo kwihangana kuko tubikiwe ikamba ese bon kandi nubundi iyo biryoshye ni umunezero kuri twebwe ndabashimiye ndabasengeye ngo Imana ibahe uwo mutima wo kwihangana kandi mubane n'uwo muntu wa gatatu kandi ujye umubwiza ukuri rimwe na rimwe ujye umuhagarara umubwire ngo ndavuze ngo no wintobera present yanjye past warahise ariko none ni none ngomba kubaho neza kandi ngomba kubana n'uyu muntu kandi ngomba kurera abana banjye kandi ngomba gukora future yanjye murakoze cyane mwari kumwe nanjye isimbi rya Yesu ku isimbi rya Yesu TV merci